ibigo nyine biraba birisingwa ngo nyine ariho byaturutse by'ubutinganyi narwo birasakara cyane bo nirari baba bafite kandi nta bari bo bakize iryo rari nyine bahari bagafashanya mu iryo rari ryawe neze bafashanya mu buhe buryo nanjye ubwo buryo rago mbuzi sinzi ngo babikora utabwo bazababwire Sorry, mushuti wanjye bigize gutangira ari nimugoroba. Gatanu kuri gatanu dukomeza kubana, dukomeje kubaha ikaze kuri Ivan TV Show. Twe twaraburanye abantu benshi cyane banyandikiraga message bambaza ngo nagiye hehe ngo nsigaye mba hehe. Gusa n'ahandi ndacyari muri iyi mihanda y'i Rwanda ndacyari i Kigali uko ntari mari muri iyi minsi ya tutatinze rero muri aka kanya hari umuntu wigeze yanyandikira message anumaho ku muntu ndakeka namumuzaniye yanumyeho ku muntu singiye kumuvuga gusa ndababwira izina rye rimwe gusa byose arabibabwira ibyo mushaka kumumenyaho byinshi cyane bitewe n'amamesaje mfite kuri telefoni ndi kubona bagiye banyandikira ejo bundi ajya kuri live dore ko ari nabwo bagiye bashaka ko yaza akabibibwirira face to face turi kumwe n'umwari Sandrine gusa singiye kumuvuga wese reka ubwiwe mureke yivuge batamuza bamubonye bwa mbere bamumenye hari abo bagiye bahurira ku mashuri ahantu hagiye hatandukanye abamubonye bwa mbere mu ishu muri iyi sura agiye kubibwira batari bamuzi bamumenye Sandrine amakuru makuru ni meza yes hari abakubonye muri aka kanya bwa mbere bashaka kukumenya bakamenya ati se utuye hehe ukora iki ni byinshi cyane nabonye bagiye bambaza ngo nze kukubaza ni ibibazo by'injimbo n'abagiye bamereza kuri telefone nza kukubaza gusa wabanza ukibwira abagukurikiranye muri aka kanya okay nyine uko nari warumeze kubivuga nitwa Sandrine Ineza marugo ni ani Nyanza Kicukiro nasoje sinya sexy last year yes I think I did uko biri kose urasa neza ni ukuri kose niko urasa neza cyane ni ukuri yes abenshi hari abantu bagera muri bane bambwiye ko bashaka kukubona hari ibibazo byinshi bagiye bambaza ngende nkubaze hari byinshi bagiye bakumbwiraho ndakumenya sinari nkuzi ndakeka njye ari n'ubwa mbere umbonye gusa byabaye ngombwa ko nkutumizaho tube twaganira ibyo bibazo bagiye bambaza mbikubaze koko numve nimba hari ahantu bihuriye n'uko mbizi nta kibazo ati nese Sandrine ku muntu ukubonye bwa mbere Sandrine ni muntu ki bo ku muntu umbonye bwa mbere Sandrine ni umuntu uri sociable uvugana na buri umwe wese gufata buri wese uko ari mbese ni umuntu ucirenga yes neza ushobora kuvuga ngo ni umuntu uri sociable uciringa Sandrine uri umugore oya ndumukobwa ko hari umuntu wambwiye ko ufite umugabo ngiye kugura imba ashaka kumbera umugabo ariko ngiye nawe oya wabimbwiye ni umukobwa wabimbwiye ni umukobwa ambwira yuko ufite umugabo ugashaka kumva musaza we neza ko izo uvuga ko washaka kuguha musaza we uhise ubivuga muri sene yaho nk'aho ushaka umugabo oye neza niba umuntu akubonye agahita yumva yuko nyine umufite ubwo nuko abona yuko nyine umukeneye yes birumvikana uretse ko nyine ntiwabuza abantu kuvuga abantu bavuga ibyo bishakiye cyane uretse ko no muri iyi minsi nimba hari ikintu cyeze ni ukuvuga cyane ku bantu bakakuvugaho rikaka kandi wowe utabizi ako ni ibyo umuntu agomba gukora neza akazi ke nimba akazi k'umuntu nyine ari ukuvuga it's okay mureka avuge nawe nimba ukora ibindi bikore neza nyine neza ni nk'ubuhe butumwa waha aba bantu bagenda bavuga ibintu batazi ugasanga umuntu kuba ari kuvuga mugenzi we do you know kuba umuntu ari kuvuga mugenzi we akumva nicyo kintu kimushimishije nicyo kintu kiri kumuhesha just amahoro muri we
akumva biramunejeje kuba ari kuvuga mugenzi we ni nk'iki wavuga kuri uwo muntu nge nababwira kuraje mu kazi kabo bagakore neza bagakore neza kuraje pe eh kuraje cyane ubahaye kuraje muri make nta kintu bitayo yes Sandrine turagufatishije turakubonye ase wizehe muri secondaire Sandrine muri aho wasoreje secondaire irwamagana ku kigo bita Pega Gahengeri urangije umwaka ushize uko biri kose abana iyo mugeze aha hanze murangiza ishuri mwicaye muzi yuko ibintu bizaba ari sawa cyane yego wize ibijyanye n'iki nize networking uko biri kose waricaraga wowe n'abanyeshuri mwigana mwakwicara mukibarira mukavuga ati uzakora muri mama ukumva ko mbango 4G ewana azaba ariya none wowe waje kubona ubuzima bwo hanze ahangaha bumeze uti umaze umaze nk'amezi atari munsi yane atanu agiye kuzura wowe umaze kumara ayo mezi hanze uri kubona bimeze uti bo ubuzima ni danje ntabwo ariko buri gihe nyine si guha amahitamo hari igihe nyine uba ufite gukora ikije ntabwo ariko buri gihe umuntu akora ibyo yize uko biri kose ariko birakomeye cyane ntabwo byoroshye pe umwaka ushize hari umunyeshuri twigeze kuba twaganiraho ni umukobwa ariko we yari amaze imyaka ni imyaka itatu arangije kwiga twigeze kuba twaganiraho tuganira about ukuntu amaze kugera hanze ubuzima yabwitwayemo biranambabaza cyane numva ndababaye cyane kubona yari umwana mwiza cyane umwari mwiza usa neza ndakeka no kubadukurikiranaga umwaka ushize baramuzi n'ikiganiro twakoranye barakibonye donc we yaratubwiye ko amaze kurangiza ishuri yarashakishije hanze biranga abura amaburaniro ngo bihitamo ko yajya gukorera mu kabari yes ngo biba ngombwa ko yajya gukorera mu kabari yisanga ari no mu kazi katari keza ko kwicuruza ku bantu basanzwe bazi akazi ko kwicuruza byaratubabaje cyane ababyeyi bagiye batera amakomantiri ngo birababaje cyane kubona umwana mwiza usakuriye arangije ishuri ngo akabura akazi akajya mu bintu byo kwicuruza akajya mu bintu nk'ibyo byose bidafite akamaro wowe ubwawe ndakeka ntabwo uratangira no kubona akazi ngo ube wajya ku ishanse nk'abandi cyangwa se ngo ube wajya mu kazi utangire ukore ni iki kigutera motivation yo kwicara ukaba ukiri still waiting nta kazi ufite kandi uricaye uratuje nta kindi kintu ukora kandi urasa neza ntacyo ubaye abandi bo turabizi aho babikura ngo ingihe ikintu kimotiva wumva yuko still ngomba kuguma nicaye ni uko nyine ibyanjye birahari abatarabibona nabo ibyabo birahari ababibonye ibyabo byaraje ya bizaza ibyo nkwiriye bizaza hari igihe najya gushaka ibyo bindi atari ibyo nkwiriye nkabona nyine ibitankwiriye kandi sinanabibemo neza nese bitagukwiriye ubibwirwa n'iki hari abo ubuse tuvuge ko abakora turatuzi wenda reka tureke kubishyira hanze abadukora bose nuko biba bitabakwiriye ntago ariko buri muntu wese biba bitamukwiriye buri wese agira amahitamo ye ariko ku mahitamo yanjye nge ntabwo binkwiriye ntibiriwe akwiriye ku giti cyangwa ariko uko nguko tuba tubigize nk'aho ari ukwikunda kuko akazi ugahareba bamwe uravuze ati karabakwiriye abandi ntikabakwiriye oye ntabwo mvuze ko kabakwiriye buri muntu afata umwanzuro ku giti cye akavuga ati kano karankwiriye cyangwa ntabwo kankwiriye kuko ku giti cye nimba deciding akumva ko kamukwiriye ubwo karamukwiriye ntabwo wamuvuga yuko katamukwiriye kandi wabyemera ko kamukwiriye ariko nimba hari undi uri ku ruhande nk'urwo ndi wakavuga yuko katamukwiriye mwene ntabwo kamukwiriye yes Sandri mu bana mwiganye bambwiye ko hari ibintu wabaga unayoboye cyane ku ishuri wari ufite ibintu ugiye ukuriye cyane cyane mu bintu bijyanye na wari uri mu makomite ku ishuri
gusa hari byinshi nagiye numva abana benshi bagiye bakwigiraho witwaye neza cyane bagiye babimbwira numva biranshimishije wowe ubwawe na bitewe n'ubumenyi ufite hanze aha ku rubyiruko urubyiruko rwo hanze aho uri kuruhuri iyihe shusho uri kurubona gute muri ino minsi nyine urubyiruko mbye mbibona ku giti cyanjye turi kwifuza nyine ubuzima tutaragera mu kandi tutabasha no kwa affording nubwo ngo buri wese abafite uwo yifuza kubaho nkawe bitandukanye we n'ubugabayemo nubwo ngo ntawe ubaye hanyuzwe n'ubuzima nyine abayemo ato none uri kubona ari iki kiri kubitera ikibitera ni ukwifuza kwifuza ukaba ubona hagati aho muri ibi bibazo biri kuba cyane cyane mu rubyiruko benshi cyane bo bari kuba bari kwishora mu ngeso mbi cyane bari kwishora mu ngeso mbi ugasanga umuhungu agiye muri bimwe bizwi nka betting agurishije ibintu by'iwabo barabeshywa n'abajura babijyanye kandi ari bubigurishije abandi bagiye mu businzi abagiye mu busambanyi turazizi ingeso nyinshi abana bakiri batoya bahita bajyamo wowe ni iki kigutera ikiguha imbaraga cyangwa se kikumotiva ku buryo izo ngeso zose utaba we wazisangamo ikimotiva cya mbere ni uko nkiri moto ndacyari muto ibyanjye birahari ikindi cya kabiri ni uko njye niga kunyurwa n'ibyo mfite ibyo nafite si ibyanjye nyine uko biri kose uramutse uvuze ko ibyo ufite atari ibyawe ntibyazana gutera imbaraga yo gushaka ibyawe ahubwo ubwo urumva uko uri uwo wihagije nyine ku myaka yanjye kuko ariho imbaraga zanjye nubwo ngo ibyo mfite n'igihe ndimo oke ntabwo bihura ijana ku ijana kuko ari n'abo tungana ariko bafite ibirenze ku byo mfite ariko njye nta kintu bitwaye nyine ndanyuzwe uretse uko biri kose ko nta unyurwa n'ibyo afite icyo kintu cyo waba umbeshye cyane sandrine oya njye ndanyuzwe uranyuzwe yesi byaba ari byiza cyane uretse ko ya biba gake cyane kubona umuntu avuga ngo aranyuzwe ubuzima ukuntu imana y'ubwayo yaturemye n'uburyo turemwe ku buryo umuntu adashobora kunyurwa n'uko icyo cyo ni ikintu nawe ubwawe udashobora kuba wampakanya yego iyo umuntu atanyuzwe n'uko ari habaho kwifuza ubwo nicyo ushatse kuvuga ntawe utagira ikintu yifuza kugeraho ariko iyo wifuza ikintu ntugire ikintu na kimwe ngo ukora kugira ngo ukigereho ibyo ngibyo ndabona ari zero waka yesi nk'uko rero wowe wambwiye ati aba bana ikiri kubatera kujya muri izi ngeso zose wambwiye ngo biri guterwa cyane no kwifuza kuba arimo urongera uragaruka uravuga ati ni ukwifuza no kutanyurwa kandi nawe ubwawe uravuze ati kwifuza ni ikintu kigeze buri muntu nta muntu utifuza nonke we kuki wifuza kandi n'ube wajya muri izo ngeso zose turi kubona hanze kwifuza ubundi buri muntu agira inzozi nkagira inzozi nifuza kugera kuri ibi n'ibi abo ngabo nakubwiye ko batanyurwa si byo barifuza nk'uko nanjye nifuza ariko bagahita bashaka kwirukankisha ibintu ngo bihite bigera ku rwego rwo hejuru kandi ibintu bigera porosesi bicamo niba rero utakira ukuri kuko bishobora gutinda cyangwa bikamara igihe runaka icyo gihe niba usanga wishoye muri bya bindi bibi byose ariko iyo ubyakiriye ukamenya wazavaho iyi etape hajyaho iyi ngiyi bakabigeze kuri finali ngere ku cyo nifuzaga icyo gihe rwose uranyurwa nyine ugatuza ukemera ko izo ari izo nzira ugomba kunyuramo bikarangira ya bijya bibaye hake cyane gusa nk'uko tumenyereye muri iyi mihanda yo mu rwanda kubona urubyiruko rutekereza uko nguko umuntu wese ni umuntu wenda sandrine singiye kuvuga ngo nkuzi mu mico mibi nkuzi uri umwana mwiza ariko reka tuvuge nawe hari igihe ushobora kuba wahindura imyumvire yawe bitewe n'ikiguhagurukije ubwo urumva uriya mwana duherutse kuganira bamwita jize we yaravuze ati nabonye amafaranga ya mbere nahereyeho bampa
kugira ngo nishore no muri ibyo yari menshi cyane kandi koko wabishyira mu nyurabwenge ukumva yego si wamushyigikira kuko aba ari imico mibi ariko bo bitewe n'ubuzima yanyuzemo warabitekereza gukumva impamvu impamvu yabikoze ukumva irafatika mukuntu ku mukandi kanyu ukumva iyo mpamvu nifatika ariko se kuki utari gutekereza ku ruhande rw'uko ashobora kuba ari n'ibibazo by'imiryango bishobora kuba yakwishora muri ibyo bibazo nubundi aho ngaho icyo wakora cyose uri guharanira inyungu ariko inyungu zirimo ubwoko bubiri hari inyungu z'igihe kirekire hakaba n'inyungu z'ako kanya bita birangira ayo mafaranga washobora kuba yarakurikiranye yuko nyine ashobora guhita yabona akaba yakemura ibibazo bimwe na bimwe afite muri ako kanya ariko ntarebe ku ngaruka zishobora kumubaho z'igihe kirekire icyo gihe rero abarebye hafi tugomba yindi kumfumura ibikuta tukareba kure Sandri twakomeje kuvuga mu mico y'abana b'iki gihe twakomeje kuvuga mu bintu bigezweho muri aba bana b'iki gihe abana bari kurangiza ishuri bakangirika bakamera nabi cyane gusa hari ikintu nibagiye kukubazaho urabona hari ibintu abana b'iki gihe cyane bireze mu basore sinzi no mu bakobwa uraza kutubwa nimba bijya bibamo ibintu by'ubutinganyi kubona umusore ari kwitwa Kararisa kandi bamwitaga Simeo umusore ari kwitwa Damuru kandi ari kwitwa Celine bamwitaga Damuru ibintu by'ubutinganyi ni ibintu byiza cyane mu rubyiruko rwacu cyane cyane abana muri kurangiza muri mu kigero kimwe bari kurangiza bagafata amakuru hanze aha bakavuga ngo hanze aha ngo uri kuba umutinganyi ukaba wagenda gufata amafaranga yabo ngo hari amafaranga ngo ibihugu byo hanze bibagenera ugasanga abana bakiri batoya bari kubyishoramo cyane ni iki kintu wowe ubivugaho ni icyo ubibonaho n'ubundi urasanga byose biri kugaruka ku kintu kimwe ntabwo tunyurwa n'uko umuco wacu uri niko wakugumiza twigana nyine imico y'ibindi bihugu ko mu Rwanda ntago nyine ariho byaturutse by'ubutinganyi narwo birasakara cyane nibwo ko rero tubikora mu bindi bihugu se buriya no mu bakobwa bijya bibamo njye numva ibintu by'ubutinganyi ari ibintu biba mu bahungu gusa ntago nabihamye ijana ku ijana gusa nagiye mbyumva nko mu bigo nyine birabiba birisingwa biga abakobwa gusa se cyangwa ari abahungu gusa ukumva ko nyine ibyo bintu byajyaga bibaho mu bigo bya singo yego waba warigeze ubyigaho aya nani umwana wawe wakwifuza kwiga mu kigo cya singo rwose kubera iki umwana wawe utamujyana muri singo mbo buriya kandi tuzi yuko za CD Notre Dame za Stella Matutina za ibigo byinshi cyane by'abakobwa tuzi ko biri mu bigo bya mbere biperforminga muri iki gihugu cyacu that's why ndi kukubaza ati ni gute umwana udashobora kuba wakwifuza ko ajya kwiga muri single school mbo aba yari amahitamo ye namureka akajyayo ariko aramutse atari amahitamo ye bibaye ngombwa kandi njye umuhitiramo ntabwo namuhitiramo kwiga muri single kuko n'ubundi ibyo nagiye numva ku masingo batsinda neza ko ibyinshi biba ari n'iby'abihaye imana ariko hari n'ibindi bitari singo baperforminga neza gusa uko biri kose singo ntiwayimushyiramo mbosha sinzi aho byabyara tusikeka nimba narahinduye imyumvire ariko ari ubungubwo ntabwo nayimushyiramo wowe urakeka ko ibi bintu cyane cyane byo gusanga nk'ubutinganyi cyane ku bakobwa cyangwa ku bahungu wowe utekereza ko biterwa no kuba ari abakobwa baba babashije guhana igihe kinini cyo kubana kuruta kuba ari kumwe n'abandi badahuje ibitsina bo ni irari baba bafite kandi ntabo bari bo bakize iryo rari nyine bahari bagafashanya mu iryo rari ryabo neza bafashanya mu buhe buryo nanjye ubwo buryo ntabwo mbuzi sinzi ngo babikora utabwo bazababwire uko biri kose uko ubivuze bisa nk'aho ubizi aya ntabwo mbizi nyine ni ukumva ibintu gutyo
Oya nabo mwaganiriye ntago babura no kuba babikubwira. Ngo bigenda gutyana gure. Oya. Niyo yabikora ntago yakubwira procedure nyine z'ukuntu babigenza. Ntabuzi se bajya babikora? Aya, ntago mbazi. Are you sure? I'm sure. Nabahungu nabuzi. Aya. Sorry mushuti wanjye bigize gutangira ari nimugoroba. Umuhungu nyine ari abage nyine aranira mutangira agiye ngati oya. Nge ntago turi mu kigero kimwe ikomereze nanjye nkomeze. Baramutangiriye bari muri process zo kumufata ku ngufu. Bari no kumufata ku ngufu. Ubwo bari bagiye kumutereta. Bari bagiye kumutereta. Ibi bintu cyane bikunze kuba cyane bikanavugwa cyane ko ari umuco ukomeje kuzamuka cyane mu rubyiruko. Kandi ni umuco utari na mwiza na muntu ugiye ubishyigikira ibi bintu. Uretse ko abantu benshi bakomeje kuvuga ngo leta ngo yarabyemeye, uretse ko nta mpapuro cyangwa se nta n'igihamya cyerekana ko koko leta yabyemeye. Nkawe uri umuyobozi ukuriye, okay, tureke kuvuga ngo ukuriye igihugu ariko ufite ibyo ukuriye. Muri uko utekereza wowe ubwawe, barakubwiye ati mu kigo cyawe uyoboye wenda reka tukugire directrice. Ufitemo abatinganyi, ufitemo abana badashaka kubana n'abandi badahuje ibitsina. Ba bana bafitanye amarari n'abo bahuje ibitsina. Ugizemo iyo kesi yo kumva ko barimo. Nawe ushobora kugendera muri bimwe abantu bavuga ngo ni ukubarekera uburenganzira bwabo, nk'uko bivugwa yuko hirya no hino ngo baba bafite uburenganzira bwuzuye nk'ubw'abandi bose. Bo nge ntabwo nabarekera ubwo uburenganzira bwabo. Oya, nabereka umurongo muzima wo kunyuramo byabananira. Tukabayobora muri wa murongo nyine bagomba kunyuramo, aho bazabahereza ubwo burenganzira bwabo. Ubwo ukumva ko byakorohera? Bo erega ntabwo buri gihe umuntu akora ibyoroshye, ahubwo umuntu agerageza gukora byibura ibyaba bikwiriye. Ugiye gukora ibyoroshye wapfa vuba. Ari umuntu uzi wishwe no gukora. No gukora ibintu byoroshye akenshi nyine yikorera ibimworoheye. Uko biri kose ariko nta muntu byigeze, nta muntu bishobora no kwafekta. Ubyanarije wasanga hari abo bigenda byafekta. None se Sandri, twaganiriye cyane, gusa nibagiye kukubaza akantu gatoya. Bimwe mu bibazo banambajije bamwe mu bashatse ko nkukoresha ikiganiro, nakomeje kubwira abadukurikiranye n'abari kutwumva n'abadukurikiye, nakomeje kubabwira Sandrine impamvu namuhamagaye. Nababwiye Sandrine umuntu uko ameze nuko nzi yuko uri umukobwa wakomeje kuba intangarugero mu bakobwa, yaba aho wagiye uba, waba aho wagiye wiga, yaba muri side zigiye zitandukanye, wakomeje kugenda uba intangarugero mu bakobwa benshi. Gusa nibagiye kuko Sandrine ni umukobwa wanga icyo agakunda iki. Boy Sandrine ni umukobwa ukunda amahoro fast. Nta muntu udakunda amahoro ku isi. Aya mahoro yo ubwo urumva ubaye nka wa muntu babajije ngo ukunda iki ngo ukanga iki. Aravuga ngo nkunda amafaranga nkanga kuyabura. Oya bo nge nakwenda ari ibyo ngibyo. Nge nkunda umuntu umbwira ko nshoboye cyangwa se unyereka ko nshoboye. Icyo ni ikimwe. Ni nacyo gihagarariye ibindi cyane. None icyo nanga umuntu umenyereza ikintu nyuma nkakibura. Ubwo ushatse kuvuga iki Sandi? Ni urugero nk'ubungubu buri mu gitondo duhura ukambwira bite. Umunsi umwe ntubikore. Cyaba ari ikibazo gikomeye. Uko biri kose abantu bajya bamenyera ibintu nk'ibyo, usanga ari ba bantu baba barabaye deep cyane mu rukundo. Cyane rwose. Ba bantu baba bashaka nyine umuntu uhora ubabwira, oya wivuga ngo ntabwo ari ibyo. Urwo rugero nari nguhaye. Okay, narwumvishe. Ariko wenda tubwizanye ukuri. Ubu igihe cyose wabaye uri inkumi, urakuze, ntabwo wigeze ujya mu bintu by'urukundo? Ntabwo navuga ngo sinigeze
bijyamo uri umukobwa mwiza truly n'abari kukureba bo bari kubibona sibyo nta nta kintu ubuze ufite taye nziza uri umwana w'imico myiza ntago ushobora kuba utaragiye mu rukundo okay nago wendi buhakane yes uko biri kose mu rukundo muri uko kurujyamo hari bibi warubonyemo hari n'ibyiza cyane cyane kubana tuzi bijya bisaza ubwo turacyagaruka cyane cyane mu mico y'aba y'urubyiruko hanze aha nibyo tukiri kugarukaho urabizi hajya havugwa yuko n'uwiyahuye kwa makuza yari umukobwa uziko yaziraga kuba ari umusore n'umusore wari wamwanze niko numva amakuru avuga umusore akakwanga ukajya kwiyahura icyo kintu uri kucyumva icyo kintu ndacyumva wowe singiye kukubwira ngo ni ibingibi nabonye binyangisha urukundo kurubamo ubwo warubayemo ariko ni iki cyiza wakunze mu rukundo igihe warubereyemo kubona umuntu kwitaho none se aho aza mu buzima bwawe ntabwo wari witaweho aho ngaho biba bitandukanye nk'umubyeyi wawe ushobora kukwitaho nyine akumenyera wenda ibyo wambara ibyo urya ariko hari n'utundi dukeye umuntu aba akeneye ku ruhande nyine utwo dukeye saza natwe nitwo dushaka utwo dukeye saza ni utuhe ubwo urumva mama wawe nta kintu ataguha iwanyu ntacyo wahabuze utwo dukeye saza ntago aguha byose ni nk'icyo ataguha saza uko biri kose rero nubwo bakomeje kutubwira ko sandirine woroshye ntiworoshye oya ntabwo mama wawe yaguha byose hari ibyo ngibyo abakobwa bazajya bagumana na ba nyina mbese ntabwo uzaba abagumana na ba nyina abo ngabo ntabwo bari kubwa amahitamo yabo ni ukubura uko bagira ariko uko biri kose wakatubwiye wakabwiye n'abakiri iwabo babandi baba baritinye ahubwo ati mu gihe namaze mu rukundo na hari iki ngiki nabayemo hari ibihe nagezemo ari by'ibi n'ibi hari ibyo nabonye ntabonaga kwa mama ntabonaga kwa papa kandi ibyo bintu koko birahari uko biri kose wabivuze bihari kuba bihari bwo birahari ndetse byinshi pe ndahabwa n'ababyeyi ku ruhande koko ariko nawe urabizi uri mukuru oke ubwo n'abari kutwumva bari bihayinda kamera nabo barabizi ibyo wahuriye ubwo tuvuge ko kugeza n'ubu kibibona ndacyabibona nyine sindi ku isi se uracyari muri urwo rukundo muri make cyane ubona abasore bakurebaga bahita bakuraho amaso riga n'imana ubwo iradukunda turi mu rukundo oya iby'imana byo bikureho ku byo turi kuganira nta mpano irimo oya ariko kuba harimo abantu daboro kandi ari ibiremwa byayo ubwo nayo iba yajemo uravuze ati kugeza n'ubu uracyabibona ubwo na za nsoresore zari zatangiye ku kwandika muri komenti zihite zisiba na komenti zanditse za kanyenyeri ntibazisibe nta ntibazisibe nese umuntu ajya kugura imyenda yambaye ubusa muri make ubwo iyo ushaka ko tuzanamo akantu ko gutendeka basimasiga ntabwo ntabwo ari ugutendeka hari igihe kijya kigera umuntu akagura undi mwenda uwo yari yambaye akawukuramo akawubika cyangwa se akawuha abandi ko numva unteye ubwoba gusa uko biri kose uteye ubwoba sandire nta bidasanzwe rega niyo byaba bitanakubaho bibonana ku bandi ibitakubaho ntabwo bivuze ko bitaba ku bandi turebera no ku bandi ko biba bimeze uko biri kose rero ejo bundi numvise amakuru amakuru yangezeho nuko nubwo wagiye ubica hirya no hino sinigeze nkubaza ibibi waje guhuriramo n'urwo rukundo wagize n'ibyo bihe wagezemo ese anti nawe uracyabirimo
cyangwa wabaye stopinze aya urugendo rurakomeje uracyakomeje ko biri kose no ahari umusore ahari hose ahise yikomanga mu gatuza aya na gukunda na nagiye na kimwe umuntu aba adafite urukundo muri we aya imana yaturemanye urukundo aya gusa wo murabica ku ruhande nagaru kubica ku ruhande aya na mutsiri mu muntu aba adafite urukundo mba nikojeje hirya nzana amakuru ambwira iki ambwira ati Sandrine hari igihe cyageze runaka nawe urakizi singiye kukivuga umuhungu aragukatira umara ibyumweru bitatu utajya kwiga utiga ayo makuru wenda tumuhamagare tumushyire parirere nta kibazo mumuhamagare ayo tumuhamagare tumushyireho parirere nta kibazo mumuhamagare gusa ayo makuru yurabizi singiye kuvuga ngo ndaca ku ruhande ndaca hino ibyo bintu byo ni ibintu umuntu wabivuze kandi ntiyakubeshyera ntacyo mupfa umara ibyumweru bitatu utiga kubera umusore aya umuntu yarabeshye yarabeshye pe ko numva nshatse kumuhamagara sanmuhamagare ko numva nshatse kumuhamagara akahita guta amazi nta kibazo nta mazi ahita amumanika amaboko reka nze wenda ndebe nimba na nimero ye naba nkiyifitemo sibyo arabitubwira gusa icyo gihe ngo wigaga mu mwaka wa gatatu mu wa gatatu segonderi ugiye gukora tronkome urumva utari ugiye gutuma tumuhamagara ubusa ariko ntibimbuza no kumuhamagara kugira ngo bikumvishe ko biri seri mwana yanjye ntibimbuza no kumuhamagara kugira ngo bitwumvishe ko biri seri oya kumuhamagara byo bimuretse oya turamu ngo watubwiraga waduhakaniraga mu kanya ariko wenda yesi si tugiye kumuhamagara wenda byo tugiye kuba tubiretse wenda reka tubyite ko byari ubwana buri muri wowe byari ubwana kandi n'ibyabaye ubwo byararangiye ariko se ni gute umusore urabizi abasore buzuye uri umukobwa mwiza nta musore wapfa kukwanga ni gute umusore atuma umara ibyumweru bitatu utiga kubera umusore sinshobora gukurura icyo kintu bibaho nawe byakubaho yesi bibaho gusa nyine twagarukaga kuri izo ngaruka twagarukaga kuri izo ngaruka zikunze guterwa cyane n'urubyiruko ruri kwishora mu bintu bitemewe cyane ugasanga bari kurangiza ishuri bishoye mu ngeso mbi bishoye muri twa tuzi twahereyeho tuvuga bishoye mu butinganyi bishoye mu busambanyi abandi babuze akazi niho baboneye uwo mwanya wo gukundana ntangaruka uzi ziba mu bintu byo kuvuga ngo umuntu arajya muri dipu cyane y'urukundo ntabwo ari byiza kujya mu rukundo cyane ntabwo ari byiza kuko hari igihe ibyo wari witeze muri rwo utabibona ko nta kintu na kimwe nyine kitagira icyiza n'ikibi ariko wowe ukirurimo warabibonaga ibyo mama wataguhaga ariko urabeje uraza kubitubwira ibyo se aha ibyo aze we ntubizi ngo nicyo gituma azasiga se na nyina akagenda nyine wese utuzana muri bibiliya cyane ibaze ari ikintu bibiliya yavuzeho ko biri kose urasenga urasenga uri umwadeperi ntabwo ndi umwadeperi ariko urasenga uri umwemera ndi umwemera mana ubwo ni ubwo kugeza aho bibiliya ibivuga byagaragazaga ko ibyo bintu bikaze cyane ari ukuri so twagiye tuvuga ibintu byinshi cyane biri guhuza urubyiruko muri iki gihe bikabashora mu ngeso mbi
bikabakoresha ibintu batabakwiriye kuba bagakora gusana ubwa winanama wabagiriye nk'umuntu nzi nahawe amakuru yuko wari icyitegererezo mu bandi ugira inama abakobwa bagenzi bawe wavuyeho wiga guhawe igihembo cy'uko witwaye neza ubwo urumva uko biri kose ushobora kugira inosiyo n'icyo ushobora kugira icyo ubwira abagukurikiye urubyiruko rugukurikiye ushobora kugira ikintu babwira bitewe n'ingeso bari kwishoramo nawe uzi twaganiriye mbere na mbere ngiye ikintu nababwira icya mbere nk'uko nakomeje mbigarukaho nyine ni ukunyurwa icya mbere babanze banyurwe hanyuma izo nzozi z'ibyo bifuza kugeraho babanze bakreye inzira avuge ngo bizaca muri izi nzira kugira ngo nkigereho nubwo byahera kuri zero ikintu iyo ugikunze ushobora kukigeraho iyo udacitse intege wakigeraho kandi nanone niba ushaka kwihutisha ibintu nyine mu kanya gatoya ngo te bifuza ko kugira ibya mirenge batakoreye Sandri tugushimiye umwanya waduhaye wose murakoze waduhaye umwanya uhagije urakoze cyane Imana iguhe umugisha abagukurikiranye kuva ikiganiro gitangiye kugeza kirangiye bize bize bakuyemo byinshi bishoboka uretse ko n'abatize bazakurikira pati 2 y'ubutaha sibyo ya turagushimiye cyane wakoze cyane kubana natwe nayo ndabashimiye urakoze Imana iguhe umugisha